iri jambo riratubwira ngo iyo Mana ngo ifite ubushobozi bwo gukora. Bwana asifiwe. Kandi ngo ikora ibirenze cyane, nkunda ririya jambo cyane ubwo nyine no kuvuga ni cyane nyine, ngo ifite ubushobozi bwo gukora ibirenze cyane ibyo tugira gute, ibyo dusaba. Yesu ashimwe. Tureka dusome ijambo ry'Imana mu Efeso, urwandiko Pawulo yandikiye Efeso igice cya 3 umurongo wa 20. N'uwo murongo turi gusoma wenyine. Efeso igice cya 3 umurongo wa 20. Nahageze. Aravuga ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose, nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Icyubahiro kibi cyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira. Amen. Numvise mushiki wacu wasenze iryo jambo arangirije, harimo nkurikirwa ndavuga ngo Imana yashatse ko ari ryo tuganiraho uyu munsi. Iri jambo ryanditswe nk'uko nabivuze na Pawulo yandikira Efeso, kandi murabona ko ari niwo murongo wa nyuma wa igice cya 3. Uyu murongo urimo amagambo abiri akomeye tuza kugenda tugarukaho mu mwanya muto dufite, kugira ngo twumve icyo umwuka wera ashaka kutubwira. Ijambo ry'Imana riravuga ngo icya mbere dufite Imana ibasha gukora. Icyo ni icya mbere, dufite Imana ibasha gukora. Ntabwo dufite Imana y'amagambo, ntabwo dufite Imana y'ibitekerezo, dufite Imana. Hari igihe abantu bakunze kuvuga bakakubwira batari ko iyo Mana muvuga ibahe ko tutayibona. Nkunze kubaho urugero rw'amashanyarazi. Sinzi niba hari umuntu wigeze afatwa n'amashanyarazi ahangaha, ngira ngo twese ntawe utarafatwa nayo. Hari igihe ucokoza isinga noneho bikagufata, niho wumva imbaraga zigirwa n'ibintu bimwe tutabona. Amashanyarazi buriya ntawe uyabona, ariko uzayakoreho wumve, uzavuga ute amashanyarazi ntaharerekanye akoreho, nugira Imana ukabaho mu munota ukurikira uzemera ko ahari. Ni ukuvuga ko rero Imana yacu dufite ntabwo nubwo abantu batayibona ngo bayiboneshe amaso aya ngaya yacu, kubera ko ntabwo ibintu tutabona byose bidahari, cyangwa se ntabwo ikintu kibaho kubera ko tukibona. Imana yacu rero twizeye ituma duterana buri cyumweru tukaza kuyisenga, tukaza kuyishima, ndetse n'iyo turi mu ngo iwacu tugapfukama tukikingirana mu byumba tugasenga. Iri jambo riratubwira ngo iyo Mana ngo ifite ubushobozi bwo gukora. Bwana asifiwe. Kandi ngo ikora ibirenze cyane, nkunda ririya jambo cyane ubwo nyine no kuvuga ni cyane nyine, ngo ifite ubushobozi bwo gukora ibirenze cyane ibyo tugira gute, ibyo dusaba. Ni ukuvuga iyo usengera ikintu ugasaba, ukaba ufite kuri agenda yawe ntuzishi urimo usaba wereka Imana, iri jambo rirakubwira ngo Imana dusenga ifite ubushobozi bwo gukora ibiruta cyane ibyo byose dusengera. Haleluya. Ndetse ko nibyo tugira gute, twibwira. Sinzi niba mukurikira. Imana yacu ifite ubushobozi bwo gukora ibiruta cyane ibyo dusaba, ukongeraho n'ibyo twibwira. Kubera ko mu buzima bwacu ntabwo ari ugusaba gusa, hari no kwibwira. Ari ibyo twibwira, ari ibyo dusaba,
uyu munsi Imana irakubwira ngo iyo Mana wakiriye ifite imbaraga, ifite ubushobozi bwo gukora ibirenze cyane ibyo ngibyo. Haleluya. Bwana sifiwe. Ikibazo tugira nuko abantu tuvuga ko twizera ariko nta wareba muzo kuri ugasanga ntabwo twizera ibyo tuvuga. Wizeye ko Imana wakiriye ifite imbaraga n'ubushobozi bwo gukora ibirenze cyane ibyo usaba n'ibyo utekereza, byahindura imyumvire yawe no kwizera kwawe, ndetse byahindura n'uko witwara mu buzima bwawe. Ariko hari n'irindi jambo niryo nshaka ko dutindaho, ritwereka uburyo Imana ikora izo turimo tuvuga. Ijambo ry'Imana riratubwiye ko Imana ikoresha imbaraga zayo ziri muri twebwe. Ntabwo mwakurikiye. Imana yacu ishobora gukora biriya bintu byose twavuze, ariko uko ubikora ikoresha imbaraga zayo ziri hehe? Aho niho hari ikibazo, aho niho hari ibanga, aho niho ibintu bipfira, aho ni naho bikiri. Hari abantu birirwa mu mihanda ngo barimo barashaka Imana, bambwiye ko hari abantu bakora ibitangaza, ukafata imodoka ukajya i Kigali, umunyakigali agafata imodoka akajya Rusizi, umunyarusizi akajya ahandi basengeranya Kanyarira, abandi bakavuga ngo bagiye muri Uganda ku musozi w'amasengesho yavayo, akakubwira ngo ubu ndi mu bihe byiza kubera ko mvuye ku musozi w'amasengesho. Ngenda mubwira rwose nta bihe byiza urimo, mwari batwika inzanzi zumye mu murebe uko bimeze. Ijambo ry'Imana riratubwira imbaraga z'Imana. Warasifiwe. Imbaraga z'Imana ikoresha ntabwo zishakira ahandi. Nubwo wagenda gusenga akazenga nanjye mfumanya agasenga, ariko ntabwo bihindura uko wagiye kugaruka. Nubwo hari akantu gato wahurirayo nako, ni nka wa muriro w'ibyatsi bidafata, kubera ko ijambo ry'Imana ribikwiye. Riravuga ngo uburyo Imana ikora, ikoresha imbaraga zayo. Izo mbaraga zayo ziri muri twebwe, izo mbaraga zayo ziri muri wowe, izo mbaraga zayo ziri muri jye. Aho ufata inzira ngo wishyure na za tagisi n'umuzenguruka, fata iyo tagisi uje muri wowe, umenye urebe neza uko bimeze. Warasifiwe. Urumva abakristo, abantu bageze ku isi barakijijwe, harimo n'ibintu twazanye twagiye tuvuka ababyeyi bacu bakijijwe. Ubu byegize imyaka niba ari 53 yose iyo ngiye bimaze mu rusengero, sinigeze mva mu rusengero. Utekereze neza kuri iyo Mana twamenye. Ijambo ryayo riratubwiye kuri uyu murongo, Imana yadushizeho kugira ngo twimiyoboro imbaraga zayo dushobora gukoreramo. Haleluya. Imana ntabwo uzahura n'Imana itembera mu mujyi wa Huye, ntabwo ushobora kuyibona, ariko Imana iri hose, iri mu bantu bayizera, kubera ko muri bo yashize imbaraga ikoresha kugira ngo yerekane ko ari Imana ishobora gukora ibirenze ibyo dusaba n'izo twibwira zose. Haleluya. Sinzi niba mwabyumvise. Ni ukuvuga ngo ikibazo gikomeye ni ese wowe, ese yewe meze nte? Kubera ko Imana yo yaduhaye izo mbaraga kugira ngo tube imiyoboro Imana ikoreramo, hanyuma yereke isi ko ari Imana ikomeye. Tube imiyoboro Imana ikoreramo kugira ngo abafite ibibazo, abashaka Imana bayibone. Buriya iyo ureba neza Imana iturema, buri wese Imana imurema. Umunsi wavutse yashizeho umunsi uzavukiraho, ishyira n'umunsi uzapfiraho. Iyo ni iminsi ibiri Imana yashizeho, ntawayihindura muri twe.
wizi nawe bandagiye inama. Narimo mbwira umushumba hano, iyo ninjiye hano nkareba abakristo mpita nibuka mukecuru we, kubera ko yari umukecuru wacu, yari inshuti yanjye. Iyo nageraga hano nabo reka dusohoke hanyuma musure ambwira amakuru. Ariko abantu ni nk'umuyaga, ni ukuza bagenda. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana yaguhaye umunsi wo kuvukiraho, iguha n'umunsi ishyiraho n'umunsi uzapfiraho. Hagati y'iyo minsi nta kindi Imana yakurema, ni ukugira ngo uyikoreshe imbaraga zayo zigaragarira. Haleluya. Wibaze ni kangahe mu myaka 50 ushobora kuba umaze n'imyaka 10, cyo si ikibazo. Wibaze ngo hagati y'umunsi wavukiyeho n'uyu munsi, ese imbaraga z'Imana zimaze kugaragara muri wowe mu buryo bungana gute? Ntumbwire ngo zaragaragaye muri ubu buryo, ubundi iyo zigaragaye abandi nibo babibona, sibyo? Imana rero iki dushakaho ni uko tuyiyemerera ikadukoresha ibyo yadushyiriyeho gukora. Buri wese afite icyo Imana yamushyiriyeho gukora. Hari igihe najyaga nibwira nkavuga ngo ngewe mbaye nka pasiteri, nkumva kabisa nawe umukristo mwiza cyane. Ariko naje gusanga ko nta ubwo ni ukutamenya Imana. Bamwe bagize abapasiteri, abandi bagira abaririmbyi, abandi bagira abantu basanzwe, ariko buri wese imugira stowa y'imbaraga kugira ngo nizajya ishaka kwigaragaza aho uri igukoreshe, abantu babona Imana bavuge ngo hari Imana. Haleluya. Mu minsi ishize nasomye ijambo riri muri Yohana igice cya 2:11. Muragenda mwandika, ntabwo turi basomye hose, ariko ni amagambo tuzi. Ni amagambo y'ubukwe ubukwe bw'Ikana y'i Galilaya. Iyo ngewe nasomaga ariya magambo nkumva ikintu cyaryoheraga ni uburyo Imana yahinduye amazi ikayagira divayi. Nkumva ni igitangaza. Niyo ufite ibibazo habwira Imana, wowe wafashe amazi ukayahindura divayi, iki kibazo nanjye wakigumurira. Nkumva nicyo kintu gikomeye. Ariko naje gusoma aya magambo nsanga harimo inyigisho zikomeye. Icyambere, ijambo ry'Imana riratubwira ko Yesu yari yatumiwe muri ubwo bukwe na Mariya n'abigishwa ba Yesu. Noneho bahaza ubukwe, izo arizo zose ubukwe bwari bugeze ahantu ngira ngo hagati, kubera ko izo bari bateganije byo kunywa byari byashize, bari banyoye bahaza. Anyway, bashobora kuba bari batarahaga, ariko ubukwe bwari burimo bumeze neza. Noneho divayi irangiye, Mariya arababwira ati ariko abwira Yesu ati aba bantu bagize ikibazo, byo ntabwo ushaka kubigaruka. Yesu aramubwira ati wewe banzure iki gihe cyane ntabwo kiragira. Ariko muze gusoma ayo magambo nimugera mu rugo. Mariya yabwiye bariya abantu bari bashinzwe kugaburira abashitsi, arababwira ati ariko ibyo uyu mugabo aza kubabwira mubikore. Haleluya. Abakristo b'iki gihe ikintu kitwishe, ikintu gituma abantu badakura, usanga umuntu aba mu itorero imyaka 50 arutwa n'umwana wavutse uwo munsi. Kazengerera sinzi niba ari Kinyarwanda iki, murayumva? Just standing around, no kuvuga, no kuzenguruka. Haza ku cyumweru nkabanze korari evangelique iraririmba, bamara kuririmba turatanga amaturo, mara gutanga amaturo barasengera umwigisha narangiza dukora ibihari badutaye. Ubuzima bwawe just ukabura, warangiza wavaha ugasubira wawe mu rugo ukajya mu kazi kawe. Niba hari izo ukora birimo amanyanga ukayashyiramo, umwaka ukarangira 2-10 ukabona nta cyabaye. Narimo nibaza, buri Imana iratureka tukaba free, ukabona nta cyabaye, umwaka 5-10 ukabura aho gusa. Ariko
Imana ntabwo ishobora gukoresha abantu bameze gutya. Imana ikoresha abantu babana nayo. Noneho Mariya yarababwiye ati icyaza kubabwira mugire gute mugikore. Aho niho kwizera kuzanwa no kumva. Kumva iki? Kumva icyo ijambo rivuye mu kanwa k'Imana. Mu by'ukuri Mariya ngiye mbona yarababwiye ikintu gikomeye cyane. Yarazi ko nibagira amahirwe bakumva ijambo rivuye mu kanwa ka Yesu, hanyuma bakaryumvira, hari biza gukoreka. Bwana sifiwe. Za mbaraga ziturimo igituma zikora biterwa n'uburyo twumva ibiva mu kanwa k'Imana, biterwa n'uburyo uba mu ijambo ry'Imana, biterwa n'uburyo Zaburi igice cya mbere nimuza kwasoma baravuga ngo hahirwa abantu bagira gute bibwira amategeko y'Imana bakayatekerezaho ku manywa na nijoro. Abo bantu nibo imbaraga zirimo zikora, kubera ko bemerera Imana kwinjira mu buzima bwabo, noneho ikakoresha za mbaraga yabahaye kugira ngo yigaragaze, kugira ngo abantu bagimenye. Hanyuma Yesu muze gusoma ariya magambo yo muri Yohana haravuga ngo hari intango esheshatu. Mwari mubizi muri ubwo bukwe hari intango esheshatu. Hari habaye ubukwe abantu bararya, ariko hari intango esheshatu. Intango abajene b'iki gihe ndumva bashobora kutabyumva ni nk'imibindi murayizi, abajene murayizi. Izo ntango esheshatu zari ziraho, ubukwe bwabaye, abantu bariye banyoye, intango ziraho esheshatu. Ariko nimusoma mu ijambo ry'Imana baravuga ngo izo ntango zari zishinzwe gukoreshwa mu mihango y'ukwezi mu Bayuda. Mu gihe bashakaga kwiyeza bakoreshaga izo ntango esheshatu bakavomamo amazi, noneho akaba arizo biyejeje. Zari ziraho, murumva ntabwo zari zikora mu bukwe, ntabwo zari ziri muri gahunda y'ubukwe. Noneho Yesu arababwira bati, abwira abana bati mwabajene, ndatekereza ko bana abajene baserivu bati mugende muvome musuke hehe. Ntabwo yababwiye ngo bashike mu macupa barimo bakoresha mu bukwe. Ibyo bakoresha mu bukwe ntabwo yabikoresha. Imana ntabwo ikoresha ibyo abantu bakoresha, ikoresha abantu bafite umwuka wera muri bo. Ntabwo gukoresha kubera ko abantu bagutebetse hariya muri igikoresho cyabo nyine, ariko ntabwo uri cy'Imana. Ntabwo Imana ikoresha umuntu ngo nuko bamugize umuririmbyi wararirimba fayini, uraririmba uririmbira abo bakugizeho, ariko gukoreshwa n'Imana ni biratandukanye n'ibyo tuvuga, sibyo? Nabavangiye ariko uzabeze ure nka unkebye cyangwa eshatu twaru iyi ni intango. Mwayibonye intango? Ijambo ry'Imana tugira ngo hariya imbuto tugera nk'ahariya ku kirenge. Iyi ni intango. Ntabwo yari empty, ntabwo yari ubusa. Murabyumva? Ntabwo yari ubusa. Harimo utuzi duke. Ngenda babwira ariko ayishuwa yuko wigeze upfukama bakagusengera ati baransengera narakijijwe. Tuzagenda usome mu Efeso igice cya 1:13 baravuga ngo umaze kumva ijambo, umaze kwemera. Bwana asifiwe. Ngo Imana yagushizeho ikimenyetso ari umwuka wera. Haleluya. Waruzi ufite uri ikimenyetso? Uziko ari ikimenyetso ntabwo agenda uko yishaka. Ntabwo yanywa n'umuyaga, ntabwo umuntu wese apfa kuza ngo arubwire ngo biriya birera nawe ngwego bati noneho uzahindutse umukara ngwego. Uriho ikimenyetso cy'umwuka wera, ayoborwa n'uwo mwuka wera. Bwana asifiwe. Noneho nimusoma muri abo Efeso aravuga ngo yadushizeho ikimenyetso cy'umwuka wera ngo ariyo
collateral, ariyo ingwate, ariyo ngwate. Muri ingwate cyane yewe mara muri banki nigeze saba inguzanyo rero barambwira ati ingwate utaduhaye ingwate ntabwo tuguha amafaranga. Rero okay, mfite inzu ndayibahaye, baragenda inzu niyanjye nyirimo, sibyo? Ariko uyu munsi ishatse kuyigurisha ntabwo nzakunda, ntabwo banyemerera kubera ko ni ingwate. Murakurikira? Imana yadushizeho umwuka wera n'ikimenyetso nk'ingwate. Haleluya! Ntabwo turi abantu basanzwe bo gupfa kugenda, ntabwo tugurwa, nta muntu watugura n'uwajyana mu isoko. Ntabwo ikintu kitavuze babo cyarize ni ikinyarwanda cyiza. Iyo wagiye kugurisha ikintu kikabura isoko bava ngo cyagize gute? Cyabuze. Uzasoma muri Yesaya haravuga ngo tuzajya tuvoma ku masoko y'ubuzima. Haleluya! Noneho Yesu arababwira ngo mwayibonye izi ntango, mwabonye utuzi turimo twatubonye, nimugende muvome mu tuzi mugeze ku ngara mwuzuze. Niba bamaze kubikora, noneho arababwira ngo mufate ayo mazi muha abantu bamwe. Bwana asifiwe. Imana ntabwo ikoresha abantu batuzuye, kubera ko iyo utuzuye ntabwo yafata iyo risiki. Gufata risiki ntabwo Imana yakwigereza, ntabwo bikwizeye. Wowe se wananiwe no kuzura hanyuma urashaka ko yifata iyo risiki yo kugukoresha hano. Tuzajya tuvoma ku masoko y'amazi y'ubugingo. Yesu arababwira ngo nimwuzuze. Baruzuze, barangiye kuzuza, arababwira ngo nimugende. Bamaze kugenda, nakuze rero yaba kubera ko batangiye guha abantu ngo bamwe, niba ari umuhereza, niba ari iki, niba uvuze ati kwaya amazi kwiyivino none iryoshye kurusha izo twatanze mbere. Iyo wuzuye umwuka wera uraryoha. Hari abantu bibaza ngo se nuzuye umwuka wera, icyo ntihagire uzakibaza, uzagenda ubaza mu muturanyi niwe ubaryohera cyangwa niwe ubishye. Hari abantu bameze nka za nivakine sizimba zikibaho ibungu, byararuraga barabiduhaga twarwaye malariya. Ugasanga umuntu ari aho ngaho yarabatijwe, ari mu rusengero, araririmba, arabwiriza, arayobora, agira ate, ari aho n'iki giti giteye aho kirasharira, gitera malariya. Ese amazi ageze hehe muri wowe? Yesu yavuga ngo ngaho mukoresha ugaburira abafite ibibazo bibikemuke.